Bite vieux, kubuze? Mwana wanjye, byihorera, nanjye turi kubona iterambere ritansetsekayo. Ubu byakotsohotse, byakotsohotse da. Ndi kuvugana n'umuhungu wanjye uri mu Bugande. Kari mu nda rwose, yanyoherereje amafaranga ngo ririkosora. Ubu ndi gukotsora ibyo nakoceje. Rebera da, biri kunyerera ndagatwe. Komera dari, uraho dari? Dari ya dari yatwiganye dari, yunyitingije ngo njyewe ngo nta telefone y'iterambere mfite. Dari, sawa, uri gukubura nihera etse mwatsiza ndi marangi. Nange naratsirimutse. Wa muhungu wanjye uri mu Bugande yanyoherereje amafaranga ejo bundi, arambwira ngo yumvisha kuri radiyo bari kuvuga ikotsora. Ubu nanjye nyine ndi kubikotsora, ndi kubikotsora ku gatelefone ka makeya rwose. MTN yabinkoreye, nange ndi gukora ku kirahuri bikiyandika. Ewe, nasetse ntiwareba, imbavu ziri kundya da, ziri kundya rwose ntiwareba. Umuhungu w'agapolisi ararakomeye, nyiragatutsi rakakariya kecoco ngo nyiragatutsi ngo nibyo ibitimwa, nibyo ibitinye. Aya nange umuhungu wanjye yarakize, yaradamaraye. Iri ni ikotsora, narakotsoye, nanjye ndi gukotsora.